Jabe utoje ikipe muri rusange mubonye intsinzi na qualification muri rusange atubwire ikipe ya Kicukiro ni ikipe imeze gute ene ekipe nkuko mwagiye mwumva makuru y'iri rushanwa na bakinyi bagenda bihuriza hamwe bakaba bakora ekipe bagakina so abakinyi ba Kicukiro abantu bahatuye n'abahabugu twariteranije dukora ekipe niyo ekipe muri kubona muri rushanwa yitwa Kicukiro FC twabikoze nka groupe duhitamo abashobora kuba batoza n'abashobora gukina niyo mwamvu mwambonaga hari hamwe umutoza ni groupe y'abakinyi kwese twabihisemo nabakinyi b'amazina nabakinyi bamwe mwana cyananye cyangwa se musanzwe mwana cyana jobe kuba managing biba byoroshye uba wababwiye iki muri rusange biba byoroshye ntabwo ari ibintu biba bigoye ubundi ekipe igomba kugendera ku murongo umwe kaba ifite objectifs zisa nge n'icyo mbafasha mbafasha kubereka ukuntu bashobora guhuza umukino ukuntu bashobora gukora ibintu bimwe nka ekipe ibyo gukina bindi byo nta kindi mbateguramo bose murabazi n'abakinyi basanzwe bakina umupira icyo nkora ni ugushaka uburyo bashobora guhuza bagakina nka ekipe ni ekipe n'undi nkuko twabivuze ifite amazina ariko unarebye no kuri bench yawe ufite ba Bertrand ufite ba Bruno bagiye banakina muhuza gute mukora imyitozo cyangwa mwahuriye hanga bisanzwe imyitozo ntago tubona umwanya wo kwikora gusa dukina ama match ya gishuti tukanariza nk'abatoza tukaraba abakinyi dushobora gukoresha kubera tuzwa fitness y'abakinyi itari ku rwego rwo hejuru ahanini rirushanwa ntago iba ari competition cyane competition yego ariko bigamije gukurura umwuka mwiza mu bakinyi uwo muri APR agahura n'uwo muri Marino agahura n'uwo muri Sunrise abibugande barahari muri aya marushanwa ba Tanzania kugira ngo dukereye uwo mwuka mwiza mu bakinyi muri rusange so kubahuza rero biba ni ibintu bitworohera turahura tukaganira tugashaka ubuntu dushaka gukora ibintu biri ku murongo mu bijyanye na fitness no kuba umukinnyi yaguma kuri forme ntagira ibiro byinshi hari cyo irushanwa rifasha abakinnyi riragufasha usanga n'abandi bakinnyi bo hanze uretse na hano mu Rwanda iyo bari muri vacances ntago bagenda ngo baryame birangire ubugomba gukora no muri vacances kugira ngo fitness yawe ikomeze imeze neza niyo mpamvu ngira ngo muri no kubona abakinnyi bose dufite turi kubakoresha bakajya mu kibuga bagakina umwagakina iminota runaka akavamo ndagaha mugenzi we kuko abakinnyi bose dufite n'abakinnyi beza uri umutoza muri ekipe ubona biri gucinzira amarenga yo kuva ngo na nyuma ya kariyeri watoza kariyeri yanjye ubundi ubuzima bwanjye ni football so ni insoza gukina sinahamya neza ngo mpreseze ko nzaba umutoza ariko n'ubundi nekereza ko nzakora ibintu bijyanye n'umupira tubwire touchline yahariye n'ubusanzwe no uri umukinnyi abatoza muraganira ni touchline bimeze gute bifite iyihe vibe Kenshi iyo umutoza ahagaze hariya ku murongo maze kubona ko ari ibintu biba bigoye aha situasi yababona uko bigomba kugenda ariko iyo umuntu ari mu kibuga bitewe na pressure ya match we hari igihe atari ko abibona iyo utabashe gukaramiye situasiyo rero usanga ni ibintu bitera pressure kuba kuri uriya murongo w'abatoza